Wiriwe neza. Wiriwe neza. Ah ndagira ngo utangire wibwira abadukurikiye umuntu turi kunganga ni muntu ki ese amazina ye naye. Eh murakoze amazina yange nitwa Ishimwe Josue. Eh nkaba ari nge president wa Deo Yofop. Nikora ari barizwa hariya ku itero rya Remera. Ah ndagira ngo utubwire nka Yofop mu president wayo. Ngira ngo duhuriye Kacyiru mu gikorwa cyo gutera inkunga urusengero rwa Kacyiru kugira ngo rwubakwe rwuzuzwe ko rwatangiye kubakwa ndagira ngo utubwire batumira korali Yofop mwabyakiriye mute ese ni ubwa mbere mutumwe muri gahunda nk'izi ngizi zo kubaka insengero cyangwa se mwari musanzwe mutumirwa ndagira ngo ugire icyo bitubwira murakoze cyane ngira ngo the way of hope by'umwihariko turi mu bantu bajya bitabira ubutumire kandi tukanabyishimira iyo burya iyo umuntu akugira icyizere akabasha guha invitation en plus akaba ari n'umurimo dukora twebwe umurimo wivuga butumwa twarabyishimiye rero ntago ari ubwamire dutumiwe dukunze gutumirwa mu bikorwa nk'ibi ngibi byo gushyigikira abandi haba mu marubumu haba mu kubaka insengero so kuko duhuje umurimo umwe tuba tugomba kuhaba kandi twishimye nka korali the way of hope tubazi nk'abantu barimba mu nsengero mu bitaramo byabereye mu rusengero ndagira ngo utubwire Way of Hope ni iki kindi kintu bashobora kuba bakora hanze yo kuba baririmbira mu rusengero cyangwa se kuba wawatumira mu gitaramo cyawe Way of Hope wundi mu buzima busanzwe ikora iki iyo itari kurimba mu rusengero ok urakoze tuti Way of Hope ikora iki itari kurimba mu rusengero mu busanzwe nyine ni abantu nk'abandi apa ari mu rusengero bajye bafite n'andi ma business ku ruhande yabo ariko mvuze nko kuri Way of Hope by'umwihariko hari ama projet menshi tugiye tugira ama projet afatasha urubyiruko bagenzi bacu angira ngo wenda abenshi barabizi cyane cyane inshuti n'abavandimwe bacu hari projet yo kurwanya ibiyobyabwenge mu rubyiruko iyo twise Youth Revival yari kurangizwa na concert twari twise Tent Revival so ayo se n'ama projet tugiye dufite ashimangira cyangwa se afacilitatinga urubyiruko bagenzi bacu iyo uvuze ngo ni projet ukongera ko yo kurwanya ibiyobyabwenge uko biri kose Way of Hope kumbazi ntago ari ibintu byoroshye ntago biba byoroshye none ndagira ngo mbaze nka perezida nk'umuntu ushobora kuba akunda Way of Hope ndetse akaba ashyigikiye icyo gikorwa cyo kurwanya ibiyobyabwenge mu rubyiruko yafashe iki Way of Hope umuntu umva afite umuhati umuntu umva afite umutima ushatse ubishaka yafashe iki Way of Hope yabasanga he yabigenza gute tubwire mu magambo arambuye murakoze cyane uravuze ati si ibintu byoroshye nibyo koko ntago ari ibintu byoroshye kubuza abantu gukoresha ibiyobyabwenge utabifata cyangwa se nta n'ikintu bize ubisaba izindi mbaraga bisaba kubanza kubyiga ukamenya ibyo ari byo ukamenya abantu ugiye kureba n'ibantu ki sibyo so ibyo byose bizamo ibintu by'amadepense ikindi bikagira izindi mbaraga zo hejuru zirenze icyo rero nsaba nka Way of Hope turi urubyiruko turi bato dukeneye andi maboko arenze ayo dufite ni muri byinshi azaba izo link tujya dukenera mu buyobozi kugira ngo projet yacu itere imbere tujya duhura n'imbogamizi nyinshi nkavuga rero ti nshuti muvandimwe mubyeyi ukunda Way of Hope aha nahawe kugira ngo udufashe yabafasha te yabasanga he gira icyo tubwira nka president murakoze cyane uburyo bw'ubufasha bwo ni bwinshi bw'amasengesho nibwo bwa mbere ubundi mu buryo bwa financial of course birumvikana ibikorwa dukora biba birimo amafaranga so uburyo ubwo aribwo bwose bwakorohera umuntu yadufasha headquarter yacu ni ku rusengero rw'i Remera niho tubarizwa uhageze muri secretariat ukavuga ko uje gufasha Way of Hope niza neza ko bakwakira bakurinkinga kuri twebwe ndagira ngo dusoze ikiganiro cyacu ugira inama ku rubyiruko bagenzi banyu mwebwe mwafashe inshingano nziza yo kubwiriza ubutumwa mu ndirimbo ndagira ngo rero ugire inama kuri wa muntu udukurikiye w'umujeune wenda utaragiriwe amahirwe yo kujya mu rusengero ndetse akaba yarahuye n'imbogamizi zo guhura n'ibiyobyabwenge gira ikintu umubwira amagambo makeya ese ibyo bintu yabireka gute ese abigenza ate nk'umuntu murangana n'urungano ese wabigenje ute kugira ngo ubungana gutya ariko utaragiye muri izo ngeso mbi urakoze cyane inama zanjye ngiye kuzigabanyamo ibyiciro bibiri
nje kuvuga ku mu jeune cyangwa se umusore uri mu itorero ariko adakora icyo agakwiye gukora mu mbaraga ze z'ubusore ahanga ndavuga aba basore usanga ari ba ntibindeba sibyo muri eglise ugasanga abandi bana bari kumurimo bari mu makorali bari kuvuga ubutumwa mu mpano nkeya zabo bafite ariko ugasanga nyamara hari n'abaryamye mu rusengero abo rero ntago biba bibabereye kambivuge gutyo ntago yabereye uyu murimo ni uwa Kristo ariko natwe nk'abasore tuba tugomba kujyamo uko dushobojwe ikindi cyiciro ni cyo urubyiruko rukoresha ibiyobyabwenge ibiyobyabwenge ni bibi ibiyobyabwenge ni bibi birangiza haba ari ku mubiri no mu buryo bwa spiritual donc umubano wawe hagati ni yawe n'Imana urangirika icyo nababwira rero rubyiruko nshuti zanjye nshuti nkunda igihugu kirabahangayikiye itorero abahangayikiye mureke tuve mu biyobyabwenge kandi si igihugu gusa bizashimisha ahubwo n'ababyeyi bizabashimisha ndetse n'Imana ya murakoze cyane urakoze cyane Joshua ndeka ngushimire ndetse ndizera ko ndizera nashidikanya ko n'ikindi gihe tuzashaka kuvugisha tuzakubona namwe mwakoze cyane mwari kumugisha